Nezu. Subscribe. Niba uri kureba iyi screen, menya ko amafaranga azakugeraho neza cyane, byose wabikoze neza. Nta gisigaye gukorwa. Nezu. Subscribe. Ndabasuje nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezo akakanya nkaba ngiye kukwereka uko wa connecta wallet yawe ukayitanga bakaguha amafaranga kuri Bondex. Kuri Bondex rero ukuntu bazatwohereza amafaranga ngiye kukwereka uko watanga wallet yawe wallet nyine bazayoherezaho. Nkucikwe kwikira video neza cyane. Iyi ni ya wallet abatubwiye tuzabikuriza kuri Binance. Eh hey, ya wallet bagiye batwereka yuko ikorana na Binance batwereka yuko amafaranga yacu tuzayakuraho kuri Binance. Icyo gihe Binance nayo ubwayo yari yagiye ipostinga yuko izakorana na Bondex. Uyu munsi rero batubwiye gukonekta wallet yacu kuri MetaMask. How to connect wallet nicyo kintu ngiye kukwereka. Banza uje kuri Play Store yawe ukore update ubundi uhitugaruka ku mininga muri iyi application no gukanda kuri iki kintu kizengurutsa. Niba utarayijyamo urayisanga muri WhatsApp group aba Dumezo. Link tujye gukoresha dukonekta wallet urayisanga kuri aba Dumezo. Ikindi kandi ntago dukoresha application gukonekta wallet, ahubwo dukonekta wallet dukoresheje link. Ntucikwe, kurikira Dumezo. Subscribe. Niba uri kureba iyi screen, menya ko amafaranga azakugeraho neza cyane, byose wabikoze neza. Nta gisigaye gukorwa. Nezu. Subscribe. How to connect Bondex to MetaMask. Ni ukuvuga ngo tujye gukonekta Bondex na MetaMask. Bondex yacu turayihuza na MetaMask gute rero? Uraza kwifashisha link uri busange muri video description. Ibiganiro byacu bibuke byibanda kuri cryptocurrency. Yaba ari mining, yaba ari platform zo gukorera amafaranga ku buntu, yaba ari platform zo gukorera amafaranga twashoye, byose turabikora. Icyo usabwa ni kimwe, nukuza muri iyi group aba Dumezo community ugafatamo link ukoresha uhuza MetaMask ndetse na Bondex. Ni gute bikorwa rero? Uraza ufate aka ka link kanditseho Bondex app ugakorere copy uragasanga muri WhatsApp group aba Dumezo. Ugomba kuba waramaze kwinjira, niba utarayinjira ubwo nta gahunda uragira inaha. Hanyuma noneho numara kugakorera copy wibuke akabana agasanga muri video description cyangwa se muri WhatsApp group aba Dumezo community. Aha twagiye rero sasa uragakorera copy. Numara kugakorera copy urahita ufata telefone yawe ufungure MetaMask. Gufungura MetaMask ni bya bindi bisanzwe. Umaze gukorera copy link ufungura MetaMask. Step ya mbere no gukorera copy aka link ubundi ugafungura MetaMask ukajya kuga pastinga muri MetaMask browser. Hanyuma rero ahanga ushyiramo password nk'ibisanzwe ugakanda continue ugakomeza imbere nk'uko MetaMask musanzwe muyizi. Wibuke hari aka link twakoreye copy turakazana tukaga pastinga muri browser, muri MetaMask browser. MetaMask browser rero niyo yingiyi uhita ukoraho rimwe gusa, wamara gukoraho rimwe gusa ugategereza akanya gato ya network zikaza kugira ngo browser yabo nyine ifunguke. Hano urabona ko hari umwanya, uyu mwanya rero ukandamo hari igihe haba ari nta kintu kirimo cyangwa se ari n'ikintu kirimo wowe ukoramo gusa, wamara gukoramo bakaku ugasiba ibirimo, wamara gusiba ibirimo bakakubwira ngo searchinga. Angaha rero niho uhita upesta kaka link twakoye muri WhatsApp group aba Dumezo community. Eh hanyuma noneho warangiza gupestingamo birumvikana wita ukora ahangaha kuri aka kamenyetso ka browser uka browsinga bikikaraga bikikaraga ubwo ngo nyine dukanze turabrowsinze birikaraze bahise urategereza akanya gato ya birikaraga bakata bakugeza ahangaha bakakubwira ngo login. Sinzi niba uri kubona ahantu hano hejuru handitse ngo login. Iyo login rero tuyikoraho rimwe gusa, wamara kuyikoraho rimwe gusa ukatutegereza ukagera ahangaha. Cunga neza iyo ugeze aha ibi ntibyemewe urabireka kuko bitemewe, ahubwo itukoresha email yawe. Ya email wakoresheje ufungura Bondex niyo itushyiramo. Iyo umaze gushyiramo email wakoresheje ufungura Bondex rero nta kindi itukora uretse gukanda continue with the email. Iyo ukiritse ahangaha bahita bakohereza code kuri email. Code kuri email bakohereza baba bari kugusaba kuyishyiramo. Hano uri kureba ushobora kujya kuri email yawe cyangwa se niba ufata mu mutwe byose cyane umanura kano kantu ko hepfo katusoma email 02 8659. Tayari. Noneho iyo umaze gukora ibyo bitabyinezu subscribe.
byikaraga automatique umaze gushyiramo kaga code ushobora gukupuka ajya kuri email ushobora no kugasomera hangaha ukagashyiramo nabikubwiye bita byikaraga bakakugeza kuri aka gatablo wibuke kare bakakugejejeho ahangaha bari kukubwira ngo login ubu twamaze kugiramo imbere kuko bari kuvuga ngo say hello to a new way to find a job iyo uri kubona aya magambo bayakubwiye uri kureba na profile yawe login yavuyeho ubwo bagezeyo hari abadafite profile nta kibazo cyabo icyo ntitukora ni kiriro kanda kuri profile yawe numara gukanda kuri profile yawe cyangwa se niba hariho n'umutwe nta kintu kiriho nta kibazo urakanda hariya hejuru numara kwakanda utegereza akanya gatoya bahita bakubwira ngo account settings utukirika kuri account settings hano nta bwenge bwinshi bwo gushyiramo wamara gukirika kuri account settings ugategereza network azikaza urategereza network iyo zimaze kuza hano habona ijambo wareti ukata uri kandaho mbese tugiye guhuza Bondex na MetaMask ukirika kuri wareti rimwe gusa bagata kugira ngo connect wareti ucunge neza connect wareti ukayikandaho wamara kuyikandaho bagata kugira ngo MetaMask installed ubwo ngo MetaMask installed niba utari kubona aka kajambo ngo MetaMask installed mbese kaba itari installed ikaba itari installed ikaba itarimo ubwo ngubwo wabyishe kupa telefone yawe usubire kureba video ubundi bushyashya nuko nguko video urayisanga muri abadumezo community cyangwa se kuri YouTube channel dumezo wibuke no gukora subscribe niba turi kubibona hitukoraho gusa nyina wahanditse installed ubundi utegereza akanya gato yabarete bakubwira ngo connect ubundi tukanda hano kuri connect hakindi bahita bakubwira ngo account one connected and active ufitemo account nyinshi uhindura iyo ushaka urabona ko hano ho ufite n'uburenganzira niba wabyishe ufite uburenganzira bwo kubihindura urategereza akanya gatoya rero birahita bikora niba koko bitari gukora neza urabona ko biri gukora yamaze kugeraho ukanda hangaha kuri aha account biragenda nongera gukanda kuri wallet wongere uyibone tegereza akanya gatoya ubone kwirimo kuko wallet irimo rero ibintu byose ni amahoro niba utari kubona wallet bwo wabyishe hanyuma rero ni ukuvuga ngo reka mbanze nkusomere aka gatangazo ubanze ukumve neza ngo when you earn a bounty we will pay you in ni ukuvuga ngo nugira amafaranga utsindira cyangwa se nugira amafaranga ukorera aho yaba tutse hose yaba ari muri mining yaba ari muri bonus yaba ari muri event wa participemo we will pay you in bazakoreza amafaranga bakoresheje USDC on the Polygon network bazakoresha network ya Polygon ubu bayakohereze muri USDC uhita ahita kugeraho subscribe hanyuma rero ukuntu ushobora nko kuyabona wenda nubigero wajya nko kuri MetaMask yawe ubwo nugukanda hari hejuru ukuntu ushobora kuyabona bayohereje wakanda hari hejuru mu nguni ukuntu ushobora kuyabona bayohereje wakanda hari ya hejuru mu nguni ubundi warangiza ukahita uhitamo hano handitse aha network wamara gukirika kuri iyi network ugategereza akanya gatoya ugakanda add network ukuntu ushobora kuyabona ibingibi si ngombwa ibisingenzi ugakanda ahangaha ndi kuvuga ukuntu ushobora kuyabona ugashyiramo wenda nka Polygon mainnet kuko bazayohereza kuri Polygon ugakanda wenda nka add warangiza ugakora approve hano hasi cyane handitse approve ibisingombwa ariko niho bazayohereza ibi wabikora mbere wabikora nyuma byose ni kimwe uzayabona ugakanda kuri switch network wamara gukanda switch network ibi bikazamo ugakanda got it amafaranga uzasanga yajeho ahangaha rwose ibi wabikora mbere wabikora nyuma uzasanga yajeho ahangaha hariho utuntu tw'udufaranga faranga uzatubona turiho rwose nta kibazo hanyuma rero ikingenzi ni ukubona iyi wallet yawe imeze nk'uku nguku ni ikingiki kingenzi nakubwira क्लिक करना है इसको आप जैसे क्लिक करेंगे ना यहाँ पर दे देगा जैसे नेक्स्ट वाले सेक्शन को और आराम से दोस्तों इसको कनेक्ट कर लिया दोस्तों ठीक ना अब एक चीज नोट करना अगर दोबारा से आप किसी वैलेट के अंदर दोस्तों
दो तीन बार यहाँ पे ट्राई किया फिर जाकर के ये अच्छी तरीके से लॉगिन हुआ। और यहाँ पे अगर एक बार आपका लॉगिन नहीं हुआ तो मान के चलिए फिर यहाँ पे कुछ समय आपका Dinezu. Subscribe.